Ya nshuti mukunzi Ishangi Radio TV ndagushimira cyane yuko by'umwihariko gukomeza gukubana natwe gatanu kuri gatanu nawe mukunzi Ishangi Focus TV mukunzi Ishangi X TV ndetse by'umwihariko ni Ishangi TV ndetse mwebwe mudukurikirana kuri website yacu yanditseho ishangi.rw hanyuma rero nshuti mukunzi Ishangi Radio TV reka nkubwire ngo uyu ni wa muvandimwe wa Dr. Victor ndagushuje cyane amahoro imana bane nawe hanyuma rero nkuko dusanzwe tubimenyereye ndakubwira ngo tuje nubundi kujya ngo twongere twiganirire tuganire iby'ubuzima turimo tuganire ndetse by'umwihariko aho isi yacu irimo kugana ndetse n'abayituye ese abantu tubanye gute ese tubayeho gute ese buri muntu wese ubuzima arimo buramunejeje ese ni kubera iki butamunejeje ese ni kubera iki umuntu abayeho atishimye kandi mu by'ukuri ari mu isi ishobora kuba yishimye ndetse mu gace kishimye ariko akaba atishimye ese biterwa n'iki hanyuma rero nshuti mukunzi Ishangi Radio TV FM turi kumwe gatanu kuri gatanu ushobora kuduhamagara unyuze kuri email yacu ushobora kutwandikira handitsemo ishangi@gmail.com cyangwa se ukatwandikira kuri website yacu yanditseho ishangi.rw cyangwa se ishangi.rw ushobora no kudukurikirana kuri Instagram yacu cyangwa se kuri Twitter yacu aho wandikamo Ishangi Radio TV FM ugahita ubona ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu ndetse by'umwihariko ukaba wabasha no kutwandikira tukagusubiza nk'uko bikwiriye uyu rero muri kumwe ni Dr. Victor hanyuma turimo kwiganirira rero ntibagiye umuterankunga na none Samarandi Moteri ikaba ari moteri nziza iri mu karere ka Ruhango by'umwihariko hariya hafi aho bitarumbasha uvuye ku kagari ka Nyamagana uhita uhagera cyane byihuse hanyuma ikindi nakubwira turi kumwe by'umwihariko na Kinazi Kasafa Plant uruganda rwiza cyane rukora ifu y'imyumbati kandi igezweho ijyanye n'icyerekezo imyumbati uruganda rwa kabiri muri Afurika uruganda kandi rujyanye na gahunda nziza hanyuma kurya ubugari bwa Kinazi Kasava uba rwose uri ubugari bwiza kandi butunganye bwizewe bwujuje ubuziranenge hanyuma nshuti mukunzi Ishangi Radio TV ndi kumwe na Eden Plus Hotel hotel nziza iri mu karere ka Ruhango by'umwihariko ndashaka kubwira ngo ni hotel ijyanye n'icyerekezo hanyuma nkongera kubwira ngo turi kumwe na White Horse ni hotel nziza cyane iri hafi ya gare ya Ruhango iyo ngo nayo ni hotel nziza ushaka icumbi ushaka aho kuruhukira ushaka gukora ubukwe ngwino muri Ruhango ubundi hasigaye wenjoye umunsi wawe neza turi kumwe rero by'umwihariko n'urumuri berwa design urumuri berwa design ni groupe yigisha ubudozi yigisha multimedia yigisha bijyanye no gutunganya imisatsi ndetse harimo gusuka harimo gusokoza byose ngwino bagufashe hakaza muhanga umurimo rero ushaka gutangiza business yawe umuterankunga mukuru ni Ishangi Company Limited ya company ivura ikoresheje ibimera biri naturelle kabiri kampani iboneka mu gihugu cy'u Rwanda mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Ruhango kaba yagiye ifungura amashami agiye atandukanye mu gihugu cyacu aho ndetse n'amashami aboneka hanze y'igihugu muri kumwe na Dr. Victor rero wa muvandimwe wawe reka twiganire gatanu kuri gatanu nkubwira ngo ushaka kutuvugisha muri ikiganiro hamagara 0785042 cyangwa se yateri tigo uhamagare 0722285052 undi asigaye twiganire gatanu kuri gatanu hanyuma dushimire by'umwihariko abari ku buhanga bw'ibyuma batuma ibi biganiro bibageraho neza gatanu kuri gatanu harimo Solty Pro harimo Vicky ndetse by'umwihariko bakavuga bati turashima cyane yuko urimo witwara neza muri gahunda ya studio ariko by'umwihariko nshimira nawe urimo kumbona ndagushimira ko wemera gukurikirana ibiganiro namwe mukomeza kuduha inkunga z'ibitekerezo mutubwira muti ongera mwibi gabanya mwibi hari n'abambwiye bati nyamuneka ndifuza kongera kumenya ku bijyanye na groupe Sange ndetse nkabimenya neza groupe Sange ni groupe y'amaraso abantu bagira iyo ngiyo ushobora gukoresha teste ukabireba neza ugahita umenya uwo uriwe ukamenya burya burya impamvu witwara gutyo ukamenya impamvu umeze gutyo ukaza kubimenya burya utabirebye ntabwo utabyize ntabwo wabimenya kandi burya reka ngo intabazirira ku muziro kandi ngo kuruta bajije ugasaza utamenye reka nkubwire ngo rero ni amahirwe cyane kubera ko Ishangi Radio TV yaje kubwawe kugira ngo ufashe gusobanukirwa n'icyo wakora kugira ngo nawe ubashe kugira amagara mazima ndetse by'umwihariko ubashe kubana n'abantu bose amahoro hanyuma rero tugiye kwiganirira turareba muri Matayo by'umwihariko 26 umurongo wa 33 ndetse ugere 70 n'uwa 72 ahangaha tugiye kuganira icyo kivuga ngo menya abo mubana umenye impamvu buriya witwara kwa kundi umenye impamvu ukora kwa kundi umenye impamvu ukora bya bindi umenye ngo menya abo mubana wowe subanye n'abantu gute
mubanye mute ukurikije uko ubayeho mbese witwaye gute mbese biterwa n'iki mbese ubona witwara neza cyangwa witwara nabi ndashaka ngo uyu mwanya tuze kongera tumenye ngo ucika intege gute iyo wacitse intege bimeze gute iyo ufite imbaraga bimeze gute ese biterwa n'iki menya abo mubana aha ngaha rero menya abo mubana tujye kuganira ku bijyanye n'umurage w'amaraso cyangwa se bita groupe sangue tuze kumenya ngo mbese izi groupe zimeze gute ese zihana amaraso gute ese izi groupe zibayeho gute tuzazimenya muri ibiganiro tugiye kuganira kandi tuzayimaramo igihe kinini abantu mukomeza mutubaza mutwandikira nta kibazo dufite hanyuma rero ndashaka kukubwira ngo nshuti mukunzi Ishangi Radio TV burya umuntu ashobora guhinduka mwiza cyangwa se akaba mubi bitewe n'ubuzima yanyuzemo uko aremye uko ateye ibyo yimenyereje kurya ndetse n'ibyo yimenyerejwe kunywa amaraso yahawe cyagihegiye yarageze ku mwanya wa nyuma ubuzima bwenda kumucika hanyuma akagira amahirwe bakamutera amaraso ayo maraso bamuteye yataraye byanze bikunze bimugiraho ingaruka nayo nabyo bujya bimugiraho ingaruka kubera ko ari amaraso bamuteye abatari natirere y'umubiri we nyirizina ahubwo nayo kumutabara yego yihuza nayiwe ariko abatarayiwe nyirizina bivuze ngo hari icyo bimugiraho yego ni muzima ariko hari icyo bishobora kumwangizaho bivuze ngo rero ushobora kugira amaraso runaka ukagira imiterere runaka bitewe n'amaraso ufite cyangwa se groupe y'amaraso ufite icyitonderwa ibyo byose nubwo tubivuze bishobora kuba ntabwo ari indwara umuntu yajya kwivuza biri mu kuri buri muntu uwo ari wese utuye ku isi buri muntu wese ibi bintu arabifite umurage w'amaraso rero abantu bagira byanze bikunze uturuka mu buzima baciyemo cyangwa se ibyo bariye ibyo banyweye birashoboka ko nabyo byabigiramo uruhare abahanga niko bagiye bavuga cyane cyane abanyabwenge bakunda bakoze ubucukumbuzi kugira ngo bamenye ngo karagiteri z'abantu zituruka kuki ese imico y'abantu ituruka kuki buryo imibereho yawe uko witwara niba utuje hari impamvu niba usakuza cyane hari impamvu niba urakara hari impamvu niba ukunda guhora wishimye hari impamvu niba ugira inzika hari impamvu niba ugira ishyari hari impamvu niba witonda hari kwiyorobeka ukaba wiyorobeka abantu bakagira ngo uri umuntu mwiza kandi utari umuntu mwiza nawe urabizi umutima wawe urabizi neza kandi umutima w'umuntu ngo ni umucamanza utagira urya ruswa nubwo ushobora kuba wiyorobetse ushobora kwiyorobeka abantu bakabona uri umuntu mwiza bakabona uri umuntu unejeje iyo ukaba wabaho wabakora n'utuntu twiza tubanejeje nyamara mu by'ukuri utari mwiza umutima wawe nawe ubizi neza ko utari mwiza ariko wowe ubwawe imbere y'abantu ukaba uri umuntu mwiza abantu bose bakaba bagushima bakaba bagutangira ubuhamya ariko utari mwiza ibyo nabyo ukwiye kubitekereza ese ni ukuri mwiza koko cyangwa umutima wawe uramutse ubishyize hanze biriya bintu bikurimo imbere biramutse bikugiye hano ku gahanga abantu bakagenda babisoma bagusomaho ibimeze gute umutima uramutse ubishyize ku karubanda bigahita byimarika inyuma mu bitugu yawe ibyo ukora byose mu bitugu byawe bigahita bigenda biyandika mbese wacaye ntabwo byakunda reka ndavuga n'abantu bagukwepa ahubwo nyamara muri rusange uri umuntu mwiza abantu bose bakunda kubera iki kubera kwa kwiyoroka kwa mbese ubwo ni ukuri mwiza cyangwa ni umurage w'amaraso ufite amaraso yakwemera nyine kwitwara gutyo uyu mwanya reka rero twiganirire amaraso abantu bagira muri rusange arahindagurika umuntu ashobora kuba mwiza cyane ubundi ugasanga byahindutse ariko se reka turebe uko groupe z'amaraso ziba zimeze n'impamvu izi groupe zabayeho ku bantu batuye ku isi bagizwe na groupe ebyiri zonyi burya abantu batuye ku isi bagizwe na groupe ebyiri groupe zihe rero hari abagizwe na groupe yitwa A hakaba n'abagizwe na groupe yitwa B abangaba nibo bantu bari batuye ku isi yose hanyuma za groupe zaje kwigabanyamo zibonekamo groupe enye ubwo ni umurage w'amaraso nyine cyangwa se icyo twakwita hari uturemangingo tugize umubiri w'umuntu tuzagenda tutuganiraho utwo bita kuromozome izi kuromozome burya umubyeyi umwe w'umugabo atanga kamwe n'uw'umudamu agatanga kamwe iyo duhuye rero izi kuromozome iyo zihuye zihita ziremo urusoro umuntu akaba umuntu ntabwo kuromozome imwe yakora umwana ngo bikunde oya kereka ari umugabo ndetse n'umugore bahuje intanga bitabaye byo ntabwo byashoboka bishatse kuvuga ko rero turiya duce tugize umubiri w'umuntu umubyeyi w'umugabo yatanze kamwe uw'umudamu atanga kamwe nuko biremo urusoro hanyuma uyu muntu niwe njyewe niwe wowe niwe wowe hanyuma ongera wibuke rero iki ngiki wenda papa wawe yari umunyamahane
yagiraga amahane wenda mama wawe se yari umunyamahane cyangwa se mama wawe yari umunyamagambo ukunda ari gateranya imiryango ari gateranya imiryango babandi bita abanyamazimu abanyamazimu wenda niwe wavutseho cyangwa se papa wawe yari umuntu mwiza witonda umuntu rwose umugabo abantu batangaho urugero muri karitsiye yose ariko ibuka yuko hari amaraso mama wawe yaguhaye hari n'amaraso papa wawe yaguhaye ayo maraso yombi akurimo iyo mirage yombi kurimo umurage w'amaraso mama yaguhaye n'umurage w'amaraso papa yaguhaye iyo mirage yombi kurimo iyo rero niyigize umuntu niyigize wowe iyo mirage kandi ni nayo uzaha umwana wawe urumva uzamuhizo mvange uzamuha imvange ya mama wawe ni ya papa wawe hanyuma bigende bihure n'imvange umugore wawe nawe azaba afite cyangwa se umugabo wawe azaba afite mu bihuza none biremo umwana urumva umwana azafite imigabane azafite imigabane umugabane wa nyirakuru n'umugabane wa sekuru n'umugabane wa nyirakuru n'umugabane wa sekuru urumva afite ba nyirakuru babiri na ba sekuru babiri ubwo bishatse kuvuga ngo uyu mwana rero uwo niwe wowe ufite iyo migabane ine ari nabyo twagiye twita ngo groupe sange zarebyiri zihinduka zingahe zihindukenye ari nayo mpamvu ziriya groupe kugira ngo zize kuboneka ni hahandi groupe A yaje gukomeza itanga groupe A igiye kiragera ishiramo ibonekamo O ari byo bita ngo O bakunda kwita ngo ni donner anniversaire kubera iki ni groupe mu maraso yayo bavuga yuko ari amaraso ashobora kuba yafasha abantu bose bagiye batandukanye impamvu ya mbere nuko umuntu ufite groupe O yaha abantu amaraso menshi bagiye bashoboka kubera yuko ni donner anniversaire bivuze ngo ishobora gufasha amaraso y'abantu batandukanye kuri abantu bageze mu mahina babandi ubuzima bwenda kubacika umuntu ufite groupe O ashobora kumutabara biramutse bibaye ngombwa bivuze ngo rero urumva na B na AB nuko yabonetse mu gihe A yashakanye na B bahise babyara umwana witwa AB bisobanuye rero ngo byanze bikunze izi groupe nye zabonetse kubera ko habayeho groupe ebyiri ariyo A na B murakoze cyane hanyuma dukomeza twiganira rero kuri izi groupe reka tuvuge kuri groupe imwe ariyo tugiye kuganiraho wenda ushobora gusanga ari wowe cyangwa ari njyewe iyo groupe tugiye kuganiraho ni groupe ushobora kuza gutekereza kuvuga uti menya ni njyewe uraza kwisangamo bimwe byawe ibindi usange nta birimo kubera iki bitewe n'igisekuruzo ugezemo reka tuvuge wenda nka groupe yitwa O tuba ariyo duheraho groupe O hari ibintu biyiranga icya mbere agira ubuhanga mu bwenge bwinshi niyo yaba atarize mu ishuri agira ubuhanga mu bwenge bwinshi iyi ni groupe yitwa O agira ubuntu se ntabwo nzi ubuntu cyo bisobanuye ariko nawe urabwumva kugira ubuntu kuba wabona umuntu ukumva umugiriye impuhwe ndetse waba hari akantu ufite ukakamuha yewe nta n'ikintu muca nta n'aho umuzi wamuha pe wamuha ariko ukamutabara agira ubuntu amenyana n'abandi vuba groupe O amenyana n'abandi vuba bivuze ngo umuntu wa groupe O aho wamushyira muri sosiyete runaka aragenda agahita n'inshuti yabo agahita amenyana n'abandi ugasanga rwose arabisangamo ugasanga baravugana nk'aho bari basanzwe baziranye groupe O amenyana n'abandi vuba anezezwa no kubana n'abandi ariko nanone ntagira gahunda y'intego ntayigereho ntagira inzika aseka ubusa wasanga wenda ari wowe cyangwa ari njyewe aseka ubusa araharara bivuze ngo iyo umuntu aharara aranaharara iyo umuntu aharara araharara akunda akazi agira ubwitange agira impuhwe nyinshi zirenze yumva yakora ibikorwa byatuma ashimwa n'abantu igihe habaye ikibazo yumva ari we wababara ariko ntabona abandi bababara igihe habayeho ikibazo gituma abantu bababara yumva ari we wababara ariko abandi ntabone bababara ntabona umuntu arengana akunda abahungu cyangwa se abakobwa hanyuma washikira akamwigukana bivuze ngo nabiriya bita gutereta kurambageza ibyo ntabwo bimureba cyane yagukunze ubwo bibaye ngombwa niwe mwabana nubwo yazicuza nyuma byarangiye mwabanye birashoboka ariko akunda abahungu cyangwa se abakobwa hanyuma washikira akamwigukana uwafashe bwa mbere aramwigukana nta bindi ibindi bikaba birangiye yumva igikorwa kigaragarira abantu yakibonekamo akunda kugira ubumenyi butandukanye aribyo bita kuvumbura udushya twinshi occupation
Shuti yanjye shuti mukunzi Ishangi Radio TV na mukunzi Ishangi Focus TV iki ni cyigisho cyiza cyabasha kugufasha kugira ngo umenye uva na ugana. Occupation cyangwa se byigaragaza mu buzima bwe. Akunda sport. Aba umuvuzi. Aba umuyobozi. Aba umucuruzi. Akunda imibonano mpuza bitsina cyangwa se raporo za gisuwere. Yishimira kwitangira abandi. Ikitonderwa groupe zose iyo habonetse resistance negative na resistance positive bashobora kubyara umwana umwe gusa bakaba bamarumwa imyaka 10 batarongera kubyara bakaba bamara imyaka 10 batarongera kubyara hanyuma inda akaye umundano kayagenda asama inda zamara yamara mezi atikavamo yamara mezi 6 ikavamo ikito ikitonderwa rera hangaha uyu muntu uyu mwana w'imyaka 10 ashobora kurwara atungwa akaba yanapfa ugasanga umwana avuye kuvoma akaza ati mama ndimo guta ku mutwe ndimo kubabara mama ndumva nazi ikintu bigenze kandi avuye iwawe ari muzima avuye no kuvoma ari muzima agahitaza mama ndababara mama ndimo kuri ku mutwe bati umwana akiye kwa nyiranaka niwe wamuroze niwe wamwishe umwana yapfa bati baramuroze ni nyiranaka wamuroze ni kanaka wamuroze kubera iki abasirikare biwe ntago bamwemera kuresista ubuzima ni nayo mpamvu ku bantu bamenye ko bafite iyi groupe O bagashaka na bose bafite groupe O ndetse by'umwera kumwe resistance umwe afite resistance negative undafite positive byiza cyane banze bajye kwa muganga hari imiti babaha mbere yo kubana mu mezi 3 iyo rero mushaka umwe afite resistance negative hashobora kuvuka cyacu kibazo twabonye ariko umwe afite resistance negative n'undakagira resistance negative nta kibazo undakagira resistance positive undakagira resistance positive bagashakana nta kibazo ariko iyo umwe ari kuramo inditeranya ni kibazo gikomeye kuri groupe O bikunda kugira ikibazo cyane byiza rero banzuga ne muganga cyane ko hari abantu benshi bakunda gushaka n'abatanazi na groupe bafite y'amaraso ibyo rero birababaza cyane nyamuneka nshuti yanjye nshuti mukunzi w'Ishangi Radio TV banza witonde banza urebe niba kubahirije ibyo ngibyo ikindi rero iyo bigeze kuri groupe O nubwo zira groupe zombi zishaka nakavuka ibibazo umwe afite resistance negative n'akagira positive muri groupe imwe kuri groupe O ibibazo birakomera cyane kuko iyi groupe ntabwo idomina ntabwo iganza bivuze ngo groupe O yo bikunda kugira mu kibazo cyane gikomeye kubera ko ntabwo idomina ntabwo iganza ariko nshuti yanjye mbere na mbere jya kwa muganga umenye groupe ya maraso ufite bizagufasha menya groupe ya maraso ufite bizagufasha kubera yuko birashoboka yuko wakwivuza kandi ugakira ikizero cy'iyi groupe ndavuga groupe yitwa O ikiza cy'i groupe by'umwihariko aha maraso groupe zose ariko bagahabwa na groupe yitwa O niyo groupe kandi ikunda kugaragara cyane ku isi abahanga bavuga ko itagikunda kwatakwa n'indwara zitandukanye abahanga bavuga ko itagikunda kwatakwa cyangwa se gufatwa n'indwara zitandukanye kubera ko ni groupe ikunda kugira imbaraga cyane mu maraso yayo hanyuma ikibi cy'i groupe rero araganzwa na groupe zose mu maraso yashakanye n'indi bidahuje ariko ibikorwa byayo bikomeza kugaragara akunda gutangiza ibikorwa nibirangire umuntu wa groupe O akesha akunda gutangiza ibikorwa nta nibirangire shuti mukunzi Ishangi Radio TV ndetse nawe mukunzi Ishangi Focus TV reka mubwire ngo turi muri groupe yitwa O iyi groupe ni groupe yawe groupe yanjye birashoboka yuko iyi groupe ikitonderwa yuramutse wagiye kwa muganga ukamenya groupe y'amaraso ufite biragufasha cyane ku buryo isaha ku isaha wakora ibikorwa bya bigakunda kandi kandi ukagana ubujyanama igihe uhubuka kubera ko twabonye groupe O ihubuka gana ubujyanama bagufashe bakubwire tugera hangajya witwara gutya bigenze gutya ikindi wanaduhamagara kuri 078-542-82 hanyuma tukagufasha iyo atari tigo ni 072-2-5-582-2 hanyuma tukagufasha hamagara Dr. Victory agufashe hanyuma rero wowe na groupe yawe menya abo mubana niba ari ukumeze mbese wakora iki gerageza ugabanye imbaraga zawe izo ngizo ushaka kwirwanirira gusa ongeramo n'ubwenge groupe yose uko byagenda kose yubonye ubujyanama usubira ku murongo ukaba umuntu mwiza ntaguhubuka ntakubangamira abandi ntakumva kuri gihangange birashoboka ko ufite ubuhangange mu maraso yawe ariko birakwiriye yuko wagisha n'inama bakagubira bati wenda ni groupe yawe imeze gutya gabanya ibi ngibi bizakunda murakoze cyane rero hanyuma Imana ibahe umugisha muri kumwe na Dr. Victory
kandi by'umwihariko dushimiye umuterankunga kampani Ishangi yashimye ko ibiganiro bizaza bitambuka. Iyi ni ya kampani ivura ikoresha ibimera biri natirere ikorera mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango ibwanga cumi ya Nyamagana. Dushimira by'umwihariko abaterankunga bagiye batandukanye n'abantu bakunda gukurikirana ibiganiro, mwebwe muri mu Burayi, abari muri Amerika, abari muri Australia, abari muri India, ahantu bari muri China, abantu bari muri Tanzania, Uganda, abantu bari i Burundi, mwebwe mwese muri mu mujyi wa Kigali, ahantu hatandukanye, abari Musanze, turabashuhuje by'umwihariko mbakuriye ingofero. Muri abantu b'intwari kuri njyewe kuko inama mwampaye zagize akamaro, kandi namwe mutubaza ibibazo ni ukuri turabashimira. Mukomeze mwandike cyane. Email yacu ni ishangi@gmail.com. nakagaruka, Imana ibahe umugisha.